Kwa kundi n'umuri tugenda dutembera ahantu hose tugenda tureba mu rubyiruko uko bimeze mu rubyiruko rero twatembereye turi kugenda duhura n'urubyiruko rwinshi rutandukanye ariko urubyiruko rwiza muri by'ukuri nashima ruruta rwa rundi turi kugenda turwanya babandi biba hano mu n'umukobwa ariko atangire twibwire witwa nde madame ze Zuzu kumbona se wacanga canze muri gushaka amafaranga byagenze gute byanze nyine akabona ubukene n'idanje akajya gushaka amafaranga ongera akajwe ubukene akabona ubukene bumeze nabi akajya gushaka amafaranga none se gutahisemo kwiba cyangwa gusambana hari abakobwa basambana hari abakobwa biba kuki utahisemo ngo nawe umere nk'abandi bakobwa wibe umukobwa wibake kandi uzi icyerekezo ntabwo ajya kwiba cyangwa ajya gusambana ese umuntu ufite amaboko abiri uzi gukora ajya kwiba cyangwa akajya gusambana umuntu ajya gushaka icyakora agashaka akazi kariho umuntu ajya gushaka icyakora wabigenje ute kugira icyo kintu kikujya mu mutwe ubitekereze gutyo n'imana bidufashamo ubuse ufite nk'imyaka ingahe 19 komera ndagutorera nk'ukuntu ame hari umuhungu 19 yasetse ajya yitwa kere wasetse oya ntabwo ngo tuganire ntitwabivuganye se ntitwabanje kubivugana ngo dutere sitori turacyari kumwe nawe ubu se ugira ababyeyi mubana mu rugo waje i Kigali wavuye mu cyaro ahagana Nyanza ya Butare uri umunyabwenge mu muvukana atatu n'atatu n'atandatu waje nyibutse bise biriya ni ibintu nibyo ngo murayavukane ubu wahisemo kuza gushaka amafaranga gute aha nyine nabonaga mu kibero n'amafaranga aboneka nk'aboneka nayiriza uravuga ati reka nzi Kigali mvuge nti reka nze gushaka amafaranga urayabona se Kigali amafaranga araboneka umuntu arakora akabona make ariko akayabona nyine umuntu arakora akagenda yizigama akayabona make ubu se hano urikora cyangwa ukorera kampani nkorera kampani ye ndakubona mu ishati nziza cyane ikanzu nziza urasa neza n'umutaka mwiza n'umutaka wo kwikingira izuba none se ngende ibaza ugira sheri ngubwo iki nta sheri ugira umuhungu shakandi bigaragara ku maso ujya unamusura ujya unamusura ahubwo ndabeshyara umuntu nta sheri afite amfite sheri mbadara gukingira ikibago kuki utashatse sheri kandi ufite imyaka irenga 18 sheri se niba imana n'ibishima nzamugira nita bishima nawe nzagira ntabwo ndagere ntabwo ndamukenera kubera iki se ndumva atari ngombwa ko mugira ariko hari umuhungu ujya ubasha kuba yakuganirizamo gake akavuga ati ndagukunda ntabwo babura barenga 50 bose bakubwira ko bagukunda ubyifata mute umenya uwo ukubeshya ukamenya uwo ukubwiza ukuri gute bose nyine urabumva ukumva ibiganiro bafite hari umuhungu uba wumva ukuganiriza ukumva uwo muhungu yagira na gahunda ariko ni ukuganiriza ukumva nyine arikusha hari ibindi bishaka arashaka guhita ko arongora agenda kandi umenya ute ako kantu umenya ute umuntu urate twiganirire kuko wajya bishemba heza zino sahara cyari karekere wabaye utariko rata nyibwirire umuntu w'ako kanya n'ufite gahunda umumenya gute umuje umuhungu udafite nkanga n'udafite nkanga ntabwo twabaye ibirwa kuko tuba tubazi rero mu kuganiriza ukumva nyine akubaza ati umeze mute ukubaza ababyeyi bawe akakubaza n'iki ariko hari n'ukuganiriza ukumva ari kukubaza ukumva akakubwira ngo adashaka kuzansura uwo muntu ni ubwa mbere muhuye rero ubwa mbere aguhate nimero ariko iryo joro aguhamagaza akakubwira ngo adashaka kunsura mu rugo bise kuki aba ashaka kumusura iwabo muri geto yibana nyine uhita wumva icyo ashaka uhita umuhorera none se nk'umuhungu muzabana ntabashaka ko musura bigenda bite ubundi umuhungu muzabana nyine ufite gahunda ntabwo ahita azamura ibintu byo kuvuga wahita unsura nyine muraganira ukazajya muganira gake gake ibintu byo kumusura ni iki cyangwa se nari kugusura agatangira kubaza ngo uribane ngo nzaze ngusure kuki senzo ko yagusura ko wibana ariko wa wundi ko yatubana nande ukamubwira ati ni byiza yaba ari uwo gusura aravuga ati nzaza mbasuza bwumva niwe wari kubasura ngo kere ujya reka nze nkwegire kere utubwire nawe yayirukanye ngo mutuma kuvugira
akazi kandi mbona umugafite none se urashaka kameze gute ngaho umbwire nzi kuri kugenda abeshe raburana buri akirere ntari kutugura rata kerere ntago ari kutubwira akazi ashaka wowe ngo ntubwire akazi ushaka nzi ko ati aha twaturi ku muhungu ushaka ko mutamurongorana hari n'undi ubushaka yuko muzabana aza muyizihenzera ndashaka umuntu uza umeze nka muzabana ubona nta gitsina keneye biba bimeze bite nta shushu ntarare biba bimeze bite n'ubwo ni wawe nduguhamagara muri mu kazi akuganiriza ukongera bugacya gutyo gucya kuganiriza abari ugusaba kubaneza gusura gutyo nyine bikagenda bizamo gake gake bikagenda nibyo bintu byahariya ntabihingutse ntarihingutse ariko aho ndakubwira utangiye agahita akubwira ngo ubuze ngo ninza ngo tuzaryama nanga iki wowe ngo ntabwo ndabafite e barahari e ntabivuga neza abaho murahira aho ngo tuba turi indaya twese wese tufata ko turi indaya abamaze kubikubwira ni nk'abangahe ubu ubona babishaka ariko uri na mwiza rero bagomba kwezi kandi ubona nta kibazo urumva ko ni byiza cyane ngo ugire inama abasore baba bashaka kuryamana n'inkumi gusa ariko badashaka kuba babana bagira inama inama nabagira pe ibintu byo kuvuga ngo bajya kwirwa bagira baryamana n'abana b'abakobwa baba batera inda ni uko twangaza nta kindi kintu baba bakudufasha icyiza rero inama nabagira niba mese kamwe niba ukunze umukobwa uvuye ngo utamukunze nanamushyira no mu rugo namugira umugore byo kuvuga ngo agenda utera inda nyine utera inda umureka cyangwa se nawe mugira unamuryamana muryamana ukamusiga ubwo si ukuko agaciro umuhaye nta kandi kandi birababaza ni ukumurunguruka gusa maze ukigendera bagira inama rero nk'umukobwa ubakunda ariko wumva ko bagendera mu nzira nziza inama nabagira rero ni iyi niba ubona uwakunze umuntu umujyane ukaba wumva kandi umukeneye ukawumva ko ukeneye kumubona n'aka kumbi wakakubona umujyane umugire umugore ubundi nurangiza umubone niba wumva nta gahunda umufitiye mureke aciza iwe nawe uciza ndetse nubwo nagutindije urihangana ko abasore bavuga ko ikibazo bafite ari amafaranga y'inkwano iki kintu wowe ntabwo urakibyumva nturakimenya gukwa umwana ikunda neza ubundi abantu benshi niko babona ari uko bakoze ubukwe kandi rero umuntu mukundana kuvuga ati natansaba ntabwo uzantwara yego mushobora no kubana akanajya no kumusaba nyuma yego n'ubukwe nabwo ni bwiza ariko ntabwo wajya kuvuna umuntu ngo kandi abona nawe ushobora kubafite abantu barafatikanya nyine bafatikanya imana izaguha umuhungu mwiza witonda ukeneye umugore sibyo kuko kandi ndabona uzavamo umugore mwiza urakoze cyane hajya rero watubwiye ko witwa zuzu ngaho rero sezera ku bakunzi b'ijisho tv senti urakoze nawe mama kandi uzahirwe kabisa ahangaha tuba turi kuganira n'urubyiruko tugenda tuganira na rwo kugira ngo tugende tureba ukuntu ibintu bigenda bimeze se bumva bafite ikibazo cy'uko abahungu baba bashaka ko baryamana gusa batabashyira mu mago nk'uko umukobwa bashaka yuko wamushyira mu mago kurikira rero Jisho TV senge ukora ha subscribe ukora na like na share kugira ngo ninzogera video ntukage utanga kugira ngo amakuru yose tuzadushaka uzajye uhita uyabona gatanu kuri gatanu.